Ibyo uvuga. Ariko sha, iyo witoye ugakaraga ufata umuhanda wose ngo wagira ngo nk'aho wawuranguye, ntabwo uzi ko igihe hari amafaranga? Igihe ni amafaranga. Kuva mu gitondo tubonabonye aya. Nanjye niyo mpamvu ushaka kukubwira icyo gihe watakaje ukuntu uri bukigaruze. Ii, sibyo nakubwiraga? Cucu, urabona uyu mujyi wawo ubaho gute? Cyane, nawe ndabona nta kundi kuntu nawe nabigenza, mwana. Ariko man, ufite igitekerezo. Ikihe? Igitekerezo jewe mfite rero kiragira, mfite agapplication. Ko muri phone? Ndavuga ko muri phone nyine. None se ubwo urumva ari akahe? Ndetse ako gapplication sinakiki? Ako application rero dore kameze gutya, urabyumva? Ako application nubwo ari ako muri phone, ni ukwinjiramo, urumva? Muri telefone? Oya, nyine muri telefone, ukagashyira muri telefone, none ukakinjiramo mo imbere nyine. Wanaryamamo. Ubundi wowe wajya wumva koko burya ku ubwenge bupima nk'iki budapima ikiro, man. Ntacyo, ngaho mbwira da. Dore ukuntu kameze rero: winjiramo ugacreatingamo account, noneho ukazaza ukoreramo amafaranga uteka mutwe, ubyumve, ntabwo ari inyakuri. Tugiye guteka umutwe. Ni umutwe nyine. Noneho ushaka agasafuriya. Hakwiyumvira kwe, ariko kuki kumva kwawe birushya? Ubwo no mu ishuri ntabwo wumvaga? Aka Ndagaza. Ndashaka agasafuriya. Oya, wenda ibyumve nyine. Ni ukwishyushya nyine, ni uburiganya, ni ibyo bita mu Cyongereza ngo scam. Scam. Noneho dore ukuntu bimeze: ukinjiramo ni 100,000. Yeee, tukaba tukiri abashomeri. Ariko kumva kwawe uzabigeza hehe kuko? Turinjiramo neza. Wenda akubwira ati wowe ni 100,000, ariko bikaba scam, kubeshya nyine, niko tuzaza tubeshya nyine. Baduha 100,000. Bazaba baduha 10,000 kugira ngo tumuhe iyo application nyine, noneho na like nayo kwinjiramo bikamusa 10,000, ubwo urumva ni 20. Ubwo ku gahunda ukuntu ziteye rero ari uko nguko tugiye gucunga. Ahubwo tangira. Itonde nyine nkubwire ukuntu bimeze, ariko utaza kuvuga ibigambo byinshi. Wapi, ntabwo nabikora. Uriya si Sabira? Sabi wa wundi w'ijama yacu se? Umwari umwarimu. None se twamutobora rero uriya? Reka tumuhereho, man. Ako man, kugira ngo wibe kubitwa imihini. Wamutuburira, man. Ambiti akamari kamari, reka twishime. Aha. Ibyo uvuga. Ariko sha, iyo witoye ugakaraga ufata umuhanda wose ngo wagira ngo nk'aho wawuranguye, ntabwo uzi ko igihe hari amafaranga? Igihe ni amafaranga. Kuva mu gitondo tubonabonye aya. Nanjye niyo mpamvu ushaka kukubwira icyo gihe watakaje ukuntu uri bukigaruze. Ii, sibyo nakubwiraga? Mumbwire numve rero ahari izaryo. Dore gahunda rero ukuntu yesitaye hano: dufite application, ukinjiramo bahita bagukubita 100,000 by'umutima, 100. Umva ye mwana Sabi, umva ukuntu iyo map imeze. Amafaranga ya mbere utanga ya caution ni 10,000, none ukimara gufata ako gapplication, inoti y'100 yawe ku munsi uhita uyikorera. Ku munsi? Ku munsi. Mutabeshye? Turabeshya? Tutabeshye nyine. Mbese ubu urumva twakubeshya tukamukumarira iki? 100,000 uku nguku uhita ubibara uku Ku nguku. munsi, amabare. Ureke gutakaza igihe cyawe ukiruka imihanda yose ngo nk'aho wawe. Hanyuma ubwo mwebwe muhagaze aho ngaho mumaze iki? Twagira ngo tugukangurire nyine ako gapplication. Kuba turi hano rero n'Imana yabigizemo uruhare. Gute rero? Kuba turi hano rero kwari kugira ngo tukugezeho amahirwe, nawe nagucika ujye mu bamiliyoneri. Abamiliyoneri, cash dollar. Uzi ko biri sérieux wane? Sibyo Ayo twakubwiraga? mahirwe nagucike. Bakoze ziteye gute rero? Harya munyibutsa, amafaranga kose yo nangahe? Ni 10,000 byonyine ubwo application. N'ibindi byo kwinjiramo. Nkinjiza? 100,000 ku munsi. Okay, reka nze. Icucu, wa muti wariye. Urarya kabiri. Yababa we, ubu ngubu 100 turimo, 20 turimo turayabara uku nguku. Uratwara 10 nanjye ntwaranye. Yoke nari. Reka zayaduha. Ibi bintu koko mbikore, ariko ntabwo nakurengesha 100,000 buri munsi byo kureba videwo byonyine. Ahubwo niba ngombwa ndafatamo account ebyiri. Reka mbabaze. None se bose ubisanze gute? Ubu ngubu rero ngiye gufatamo account ebyiri. Account ebyiri? Account ebyiri. Yego. Ubwo ni 40. Ubwo ni 40. Ni 20 yandi uri butange yo kwinjira na Nayinuze na application. Kubera ubwa kabiri baguca menshi nyine. Yego. Ubwo uraduha 20 n'10 ryo kwinjiramo, ubwo ni 30. Nkajya afata 200. Ubwo uhita ufata 200 ku munsi uko. Ngomba kuyabaha rero, ndakize karabaye. Ariko none? None iki? Nibwo ayo mafaranga mwayinjije? Ariko none unyumvira Sabi pe. Turayinjiza kabiri ko twebwe twayahaze. Ubona ngiye kano gapira nambaye ari ak'amafaranga makeya rwose. Ngo mwayahaze? Twayahaze nyine. Ahubwo wowe ishyura, ubwishyura vuba vuba. Tuba turirukanka, tujya guhiga abandi batipe nyine bashaka business. Tubakangurire, ni ukubakangurira. Tubakangurire. Wishyuye se? Ishyura nyine vuba. Ko bakanguriraga kwambara udupfukamunwa, ntabwo ubizi se? Abizi. Natwe niko natwe twabigenza. Twebwe turi abakoranabushake, turimo turashishikariza urubyiruko ko rwatera imbere. Rwatera imbere. Nirushaka ruzatera imbere nyine. Imbere. Twishyure vuba vuba, boss. Reka mbishyure. Mufite phone se? Phone si ikibazo, turayifite, ahubwo wishyura. Amafaranga mwayabonye? Reka nze ndebe ko yaba. Reba mane yaba yaduhaye, urabona yaje. Sha, amafaranga yaje. Saba. 40,000. Saba saba mane. Ambitia kamari. Kamari. Reka tuishe. Ese akumusha karabaye, ndakize, ndaje ndya ibiceri nk'ubikora. Ibyo uvuga biransekene kufite ikiganiro live. Bite sawa sawa, gacube? Byagendaga se? Ntari ntari. Wowe imanuki kufite akanyamuneza? Ah, byihorere mwana, izi deal natakaye. Izo deal gute se? Deal zimeze uko rero. Umva se, wowe wimbwira ibyo bya deal, ubwo mbwira deal imeze ute? Navumbuye ibanga. Iryo banga nyine. Uzi ko hari application ushyiramo 20 ugakorera 100 ku munsi? Ibyo bibaho se? Bibaho cyane. Ntari bipfa kubimbwira, ariko simbyizeye. Izere, amafaranga ubu ndi nayo. Hari aya mbere wafashe se? Ariko ndenda kuyafata, umunsi nturarangira. Yewe, tegereza uwo munsi nurangira urangurira akantu. Ahubwo reka nkwereke iyo application. Eee, nyereka ndebe. Rureba, ngiyi hano. Ye baba we, iyi application ntabwo ibaho, iyi ni igihuha. Baba we, 40 zanjye! Ariko utambeshye nibyo? Nibyo nyine, fungura urebe. Ye baba we, uzi ko ari byo? Bagukoze mu mabinga nyine.